준비 우리 만나 준비 우리 만나 우리 만나 Gicumbi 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 izaba iya mbere Gicumbi izaba iya mbere yazaba uwa mbere yazaba uwa mbere abafana bazaba aba mbere abafana bazaba aba mbere. Ni gahunda tuba twiteguye neza nk'Abanyagaseke, ni gahunda tuba twari gushyigikira ikipe yacu ya Gicumbi FC nk'Abanyagaseke. Rero Gaseke, nk'uko mubizi, ni umujyi wunganira uwa Gicumbi mu bijyanye n'imiturire. Niyo mpamvu rero natwe twaravuze tuti mu rwego rwo kuza n'Abanyagicumbi b'abanyamujyi, natwe b'abanyamujyi ba kabiri tugomba kuza gushyigikira ikipe yacu ya Gicumbi FC. Ubu tuvugana turi kuri Stade Ubworoherane, ni mu karere ka Musanze, aho twaje gushyigikira ikipe yacu ya Gicumbi FC, tukaba tugiye gukina n'ikipe ya Musanze FC. Murakoze cyane. Ibanga nta rindi, iyo turebye yaba ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi n'ubw'igihugu cyacu bukunda siporo. Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri ni uko nka Gaseke, iyo urebye uburyo igenda itera imbere, abantu bagenda baza bituramo, twasanze rero tutashobora gusigara inyuma mu bigendanye no kwitabira siporo. Ariko ibyo byose ntabwo twabikora no muri tudashyigikiye ikipe yacu ya Gicumbi FC. Ni muri uru rwego rero twararebye, turisuzuma, tubona ko ari ngombwa ko tugomba gushyira hamwe kugira ngo duhuze imbaraga, noneho tugire fan club. Kubeshye, ngewe kuva nabona fan club ya Gaseke twarishimye cyane. Nk'ubuyobozi nyine, abantu tuba kuri headquarter twarishimye cyane kandi twabahaye courage, ndetse dusaba n'abandi, aba Rushaki, ab'i Rutare, aba Cyumba, abo ku Murindi n'abandi bose, turifuza ko batera ikirenge mu cy'abantu ba Gaseke. Twebwe rero nk'ababa bari imbere hafi ya ekipe, twifuza ko buri muntu wese ukunda Gicumbi FC yabigaragaza, haba mu bikorwa ndetse no kuyishyigikira, cyane cyane nko kuyiherekeza igihe twakinnye. Ni byiza cyane rero, n'abandi bakomeze bashyiremo akabaraga. Courage ku mukunzi wese wa Gicumbi FC, kandi tuzishima igihe icyo ari cyo cyose, kuko uyu mwaka Gicumbi FC ni ikipe nziza cyane izatanga ibyishimo ku bakunzi bayo. Noneho umunsi twaje hano i Gicumbi iwacu hazaba ari uburo buhuye, hazaba ari ibintu biryoshye cyane. Ubutumwa rero ku yandi ma ekipe cyangwa no ku bandi bafana: umunsi fan club zose twahuje imbaraga, bazabona ko Abanyagicumbi dufite imbaraga kurusha andi ma ekipe yose. Ubu tumaze kuba abafana, turumva mu makipe abiri ya mbere yo mu Rwanda, ubu twe twarangije kukaba umwanya wa gatatu, kandi na za APR na Rayon ntabwo zifite abafana nk'abacu. Tukaba ari batanu, ariko sitade barayinyeganyeza, mwese murabibona. Abatabibona baze hano i Musanze uyu munsi birebere. N'imyambarire iragaragara. Yego. Tica, intsinzi murayegukana? Intsinzi turayegukana. Bingahe? Bineze, turashaka ikipe kuyibatiza bineze. Bingahe? Turashaka ikipe kuyibatiza bineze. Uri mana, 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 uri mana.